Aka abana b'iki gihe ureba ngo nabo bakoze couple taka. Icyo nacyo uzi ubwenge afite. Iyo iwacu tutari abakene, umva, banarimbutse ku isi niwe mu kirere. Uzi ubwenge, iyo yaba afite amafaranga n'ubushobozi bwo kuwukoresha, isi yose iba ituye mu kiganza cyawe. Kiriya nacyo tuzaba tugitunze mu isi yose. Cyangwa nzajya nyitereraho kopaje. Yo, Jibu! Amahabo. Ibintu bimeze bite? Baza bita se sha? Ah, ibintu ni neza. Amakuru se? Ah, ni fresh. Ko mbona wahorose se? Ni kaho ngaho ku ishuri murabona? Ariko ikindi Ku ishuri nawe. tumaze igihe tutajyayo, ndabyumva, ariko ntabwo wakabaye maze gutya. Mbega warahorose, wabaye mubi! Kaho ngaho ku ishuri warayibuze pe, na cya gikoma wajya gunywa harya se wakoraga ku gikoni? Yewe, warahorose pe, tugiye kuzasubira ku ishuri. Ariko nako ntari papa wawe ntabwo yakwigondera akawunga, wapi. Papa wawe ayinywera inzoga, arya ubuteke, arya ibyuma. Ewe, mbabarire bro, mbabarire, ntabwo ibintu nabishakaga. Mvuye mu rugo ndicara, ubanza aricyo kibinteye. Ese mu byo hari harimo muri kati hari harimo flash. Utangira ibigambo nk'ibyo, cunga n'uwo n'amagambo uvuga ntaza kuguswa. Uratse sindi bigori cyambaye amasaka. Wumva ndikubye ndakumena, nureba nabi ucunganwe n'amagambo uvuga ntaza kukumena. Usubitse baye amaso. Oya, ubaye ibiryo byagaze. Yego, gwe ntabwo ibyo nabyumva barumbwira. Ni njyewe utangiye kugira ngo mbaye ibiryo byagaze, njye mbaye ibiryo byagaze. Njye mbaye ibiryo byagaze, njye mbaye ibiryo byagaze. Nitwa Snow. Ibuka gukora subscribe, share and comment kuri iyi channel. Ese uri kumbona gute? Urabona nsekeje? Kudasetse se njye mpise nseka. Hano nitwa Habo. Tuba wishimiye video zacu, kora like, subscribe, ibintu n'ibindi byinshi.